uri Imana ikomeye uri umuremyi waremye isi n'ijuru n'ibirimo byose uri umucunguzi izina ryawe rihabwa icyubahiro turi imbere yawe dushaka gusa nawe tuzi ko amasengesho abasha kukugeraho nawe ukatwohereza ubufasha binyuze muri mwuka wera turabyize kugiye kubikora izina rya rahabwa icyubahiro turasabira imiryango yacu tudahuje muri iki cyerekezo turasabira abavandimwe batazi iyo biva n'iyo bijya turasabira bene data twabibwirizanyije igihe kirekire tuvuga ko iki gihe kizabaho uyu munsi bakaba batazi ko byabaye Mwami Imana ubwo waduhagaritse muri iyi nzira uturinde kunyeganyega be kwisunga rutare rw'iteka abo bavandimwe bose abo ndondoye nabo ntabashe kurondora ndabasengeye kugira ngo nabo basange ubereke igihe ari iki izina ryari habwa icyubahiro ijambo ryari tubwira ko gukurikira abanza kwiyanga nyamara isira iri kuturwanira ahitubwira kuyikunda ibibazo biri mwisi bitubwira ko gukunda isi ari cyo cyabikemura gushaka amafaranga aribyo byabikemura gushaka amashuri ahambaye aribyo byabikemura gushaka ubuzima burenze aribyo byabikemura ariko nyamara n'abakomeye nabo bahangayikishijwe n'ibyo kandi bafite ibyo byose tuvuga iryo ni ibanga bakumenye bahishurirwa bakamenya ko byose biri muri Kristo twongeye kwisuka muri Kristo kugira ngo adufate adushyire mu gituza cye atumara ubwoba atwuze mwuka wera atugira abagabo bo guhamya atugira abo kukwiyegurira byuzuye acicaha muri twe ubugingo bwe bwuzurire muri twe izina rya rihabwa icyubahiro mwami mwiza dupfukamya aha nta mbaraga y'umuntu yabishobora kuko turahigwa birabujijwe ariko turaha kuko tuzi yuko witeguye kugira icyo dukorera dusukira imbaraga yo guhamya rero tugiye ku musozi Karumeli tugiye guhagararaho dushobora guhamya tugagaragaza abadivantiste umunsi wa karindwi abari bo turinde ubwoba duha imbaraga imwe wambitse Eliya izina rya rihabwa icyubahiro turasabira abana bato bari muri twe turasabira abantu bari gutangira uru rugendo turasabira abantu bagifite inyota yo kumenya byinshi ariko bananiwe gufata umwanzuro turasabira abanyabwoba kuko abanyabwoba n'abatizera umugabane wabo ni mu nyanja y'umuriro n'amazuku kugira ngo utumare ubwoba muri iki gihe uduhe kumaza dufate ntama w'Imana uduhe ibyiringiro bishyitse udusukeho amavuta ya mwuka wera kugira ngo tubabe kuguhamya aha hantu hago twe n'abamarayika bera aha hantu kuri uyu musozi babona Imana izina ryawe rihabwa icyubahiro tuciye bugufi turakwiragije kugira ngo ntabari twe ahubwo wuzurire muri twe ijambo tugiye kubumbura risobanuze mwuka wera kugira ngo abo muri iki gihe tubashe kumva ubushake bwawe kuruta byose nibyo dusabye Imana twizeye kubiduhera ubuntu mu izina rya Yesu amen Ngwino soko y'umugisha mu mutima ugushima migezi da kamanyiza tugusingize cyane unyigishe kukuramyiteka kandi menyugiza gawe kwiringira ubwami bwawe kunyuzuza urukundo amen ikiraru yenazimiye nari ndiku Ashaka kunyizurupfu yatanze ubugingo bwe nimugishu bwawe mwami
Ibyimbabazungiriye nyigizabu gufi bwawe menyuru kundo rwawe ngoswe nibingera geza byinshi ngone kiyoma nangunda akiru mutima wanje undi ndengire rwose. Haleluya. Mana ni nziza kandi ibihe byose. Amen. Imana ni nziza, niyo kamere yayo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nshuti bavandimwe, Imana irakoze. Duhaye akanya ko kuba imbere yayo, akanya ko guhimbaza. Tugiye kuganira ku cyigisho Imana impaye nonaha. Ntabwo nari nigeze ngitegura rwose. Ariko tugiye kuganira ku magambo avuga ngo ubuhamya bwo ku musozi. Ubuhamya bwo ku musozi. Ijuru rishimye ko tuganira aya magambo. Ubuhamya bwo ku musozi. Hari ibibwirizwa byinshi nari natekereje ko dushobora kuganira, ariko ijuru rinyeretse ko iki cyari cyo kintu dushobora kuganira. Ubuhamya bwa hehe? Bwo ku musozi. Ku musozi ubundi haba ubuhamya buteye bute? Ese ko tugeze igihe cyo guhamiriza ku musozi, wowe biraza kugenda bite? Ubuhamya bwo ku musozi. Reka turebe Matayo igice cya gatanu. Matayo igice cya gatanu. Ubuhamya bwo ku musozi. Nizi gitabo cy'uburezi. Ubuhamya bwo ku musozi. Ku musozi haba ubuhamya buteye bute? Matayo igice cya gatanu hatubwira ikibwirizwa cya nyuma cya Yesu. Buriya nubwo ari Matayo gatanu, ariko nicyo gice buriya gisoza. Aya magambo Yesu yayabwiririje ku musozi akurikirana n'ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere. Abonye abantu benshi, azamuka umusozi amaze kwicara abigishwa be baramwegera aterura amagambo ati. Aha Yesu yari ari gutanga umurage ku bigishwa. Hahirwa abakene mu mitima yabo kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Aya magambo Yesu ajya kuyigisha. Ubundi aba bantu abigishwa n'abari barakurikiye Yesu bose barebaga imirimo n'ibitangaza akora bakavuga ati uyu niwe ushobora kuba umuyobozi w'iki gihugu. Kuko bo nk'uko mwifuzwa ibihe byose babisobanura. Bari bafite ubwami babonaga bakeneye bakareba ingoma y'Abaroma yabatsikamiraga bakavuga ati uyu we aramutse atuyoboye. Umuntu uza muri stade abantu bakuzura ibaza umuntu wajya muri stade agahita avuga ati amafatanu imigati itatu imigati ibiri amafabiri n'imigati itatu nibihaza abantu bigahita byuzura aho ngaho muri stade aramutse agiyeyo. Reba abantu buzuye ikibuga cy'umupira bari baraho bose. Yesu yahagera bashonje akavuga ati aya amafabiri n'iyi mitsima cyangwa imigati itatu bigahita byuzura inkangara bakagaburira abantu. Uyu ninde utamutora? Ibaza umuntu wageraga ku muntu urwaye akamureba wamugaye akakanya akamukoraho ako kanya akaguruka akarambuka umuntu agahita ahaguruka. Ninde utatora uyu muntu? Ibaza umuntu wageraga aho bapfushije bari kurira bashinguye ibintu byarangiye akavuga ati Lazaro wese woka mu gituro. Ninde utatora uyu muntu? Ibaza umuntu wageraga hahandi bamaze kwiheba bavuga ngo intumbi ye yashizemo umwuka byarangiye akavuga ati gakobwa byuka kagahita akabyuka. Niba utari gutora uyu bamurebye ibyo bitangaza n'imikurire ye n'imirimo yakora baravuga bati uyu niwe ugomba kuyobora kino gihugu. Bamwe rero batangira kuvuga ati ubu ninjye uzaba minisitiri w'imari. Abandi bati ni njyewe rero uzayobora ibijyanye n'iterambere ry'igihugu. Abandi bati nzaba minisitiri w'intebe. Abandi ati nzayobora. Bahita bafata amadeparitoma bose bagombaga kuyobora buri wese agenda afatiye. Yesu rero abazamura ku musozi arababwira ati ngiye kubaha umurage. Aya magambo yigisha nyuma y'uko yari amaze kuzuka. Ahageze noneho bayibongeyeho n'akandi kavuga ngo ibaza umuntu upfa yarangiza akagaruka.
Arawe ajari yarabibigishe miravuga ati ni ngiye ushobora gutanga ubugingo bwanje nangiza nkabusubirana. Bagiye kubona aho na Yesu arazutse. Bageza aho rero ku murage wa nyuma agiye gutanga umurage yarangije agiye kubabwira arabwira ngo hahirwa abakene. Ubundi iki nicyo bita disappointment. Gutungurwa ndetse ibintu wari witeze ukajya kubona ukabona bibaye zero. Reka mbabwire ibi bintu nimuzajya mujya kubitekereza. Niba utarigera ujya kubona ukabona ibyo wari witeze birapfuye, menya yuko ibintu byawe bifite ikibazo. Disappointment. Tugiye ubuhamya bwo ku musozi. Mu by'ukuri bari bakeneye gutanga ubuhamya bugaragaza gukomera kwa Yesu ko ariwe mwami bafite, ko ariwe wenyine bagomba gukurikira. Barangije uyu Yesu bari baramaze gushyira mu bitekerezo byabo, Yesu ahita abereka Yesu wa nyawe. Reka mbabwire, abantu benshi bemera gufata Yesu. Unabajije abantu benshi bari mu madini atandukanye bakubwira ko ari abantu ba Yesu, ariko icyananiranye ni inzira Yesu ashobora kubanyuzamo. Hari Yesu abantu bashushanyije bamusiga amarangi bamugaragaza ukuntu ameze agomba kubateye, ni Yesu uzababwira ko bazakira bagacika mu bibazo. Yesu abantu bashaka ni Yesu urabarinda inkoni, ni Yesu urabarinda ubukene, ni Yesu urabarinda inzara, ni Yesu urabarinda kugenda n'amaguru babahama modoka meza, ni Yesu uraza kugira kuko yitwa ushobora byose. Yesu abantu bakeneye ni Yesu ukora ibitangaza, ni Yesu babwira ko ibintu byose biri mu maboko ye. Ntabwo ari Yesu uza kubabwira ibintu biza kubakura muri uwo murongo disappointment, cyangwa ntabwo iryo jambo nabona uko bisobanura. Ariko wumve, kugira icyizere warangiza ugatenguha. Reka tuze gukoresha ijambo gutenguha. Yesu abantu bashyizeho atandukanye na Yesu wa nyawe, biryo Yesu ajya batenguha bakabona ibintu birabacanze. Uyu aba bari bamaze gushyira w'icyerekezo cya ministeri nshyashya igomba gusimbura ubwami bw'Abaroma, bari baramaze gutegura uko bizagenda. Yesu uyu nguyu wa nyawe ahigereye agiye kubaha umurage, avuga ati reka mbahe ministeri mugomba kuyobora. Rero kuko yarebaga mu mutima akabona ibintu babiteguye kwakira, Yesu agiye kubabwira arababwira ati rero umuntu wa mbere uhirwa si ministeri w'intebe, ahubwo hahirwa umukene mu mutima. Reka nkubaze, abantu benshi bari muri iyi nzira bafite amatsiko ya Yesu ushobora kubarinda bakaba ahantu batazigera bagera ku rwego bajya guhamiriza ministeri. Abantu bakeneye Yesu bazasengera no mu itsinda ku buryo badashobora kugeza uwo bafatwa bakajyanwa ahantu bashobora gusobanura kwizera kwawo. Ariko reka mbabaze, Yesu arashaka ko abantu bamuhamya cyangwa ntabyo ashaka? None se kuki abantu bakeneye Yesu udashobora gutanga ubuhamya? Kandi reka mbabwire, uburyo Yesu yiteguye gukoresha ubuhamya nuko arahagurutsa wowe bakagufatira aho ngaho utagombaga kuba ukajya gutanga ubuhamya bw'uwuriwe. Amen. Disappointment. Abantu bakeneye Yesu niyo bamuririmba mu ndirimbo baramusigiriza bakavuga Yesu wariwe, ariko da bakibagirwa ko yavuze ko yazanye inkota, bakibagirwa kuvuga ko Yesu yazanye gutanya umwana na nyina, bakibagirwa kuvuga ko inzira ya Yesu ngo abayinyuramo ari ibiharamagara. Benshi sinzi niba hari isaha bategereje bazaba ibiharamagara, ariko Yesu babivugira ni Yesu waduhisha. Yesu we uduhisha ibi bintu biduceho, hoya burya reka mbabwire, ntabwo ari Yesu ugomba gutuma ibintu bigucaho, ahubwo ni Yesu ugomba guhura nabyo kandi ugakomeza guhagarara Yesu. Yesu rero ageze arabigisha, ariko Yesu iyo magambo nshaka ko dutinda aho kubwa ibintu yabaraze, umurage yatanze kubigishwa be ni nawo murage yatanze kuri twebwe. Nubabwira ati hahirwa abakene bikenereye mu mutima, mwe mukeneye amafaranga, mukeneye kujya kuyobora ministeri z'imari, mube mwitahiye. Abakeneye kuyobora imitungo ni mwe muvuyemo, hasigaye Yesu wabakene ariko bamukeneye ku mitima yabo. Umurongo wa kane ngo hahirwa abashavura. Umva ministeri ya kabiri ninde urayifata? Hahirwa abashavura bashobora kuzajya bahura n'ibibazo bakarira, ubuzima bwabo bukaba bwuzuye agahinda, badatewe agahinda n'uko abana babananiye, ahubwo batewe agahinda n'ibyaha bafite, imitima yabo ikaba iremereye bavuga ati ntabwo nshitse. Reka mbabwire, kugeza abana b'Imana bagiye mu ijuru nta gihe bazigera bumva bashyitse, ahubwo buri gihe babumva bakeneye gusa na Yesu, babakeneye kumva uwo ari. Reka mbabwire, Yesu aramuka akeneye kuyobora nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yari kuza akayiyobora kandi bikemera. Iyo Yesu aramuka akeneye kuyobora Uburusiya akabuyoborana na Amerika, akayobora n'Ubwongereza mu bihugu bikomeye ku isi, ibyo biza ku isonga. Yesu yari kuza akabiyobora kuko mw'ibyo bihugu nta n'umwe bafite ushobora kuzura umuntu upfuye. Iyo Yesu aramuka akeneye kuza kuyobora igihugu runaka, yari kukiyobora bikaryoha kuko abo bose nta n'umwe ufite ubushobozi bwo gukora ku muntu atamuhaye imiti, atamubaza, atagize ati akavuga ati gaho kira,
ariko kubera atari byo byamuzanye agiye gutanga umurage arababwira ati rero abashavura we nimwe muhirwa ninde urafataye ministeri yo guhorana ishavu arongera hahirwa abagwaneza reka mbabaze mubuntu ubugwaneza kwimitsi buriho cyangwa bwaracitse reka nkubwire ko n'uyu mwanya kugira ngo mubone ko nta bugwaneza buriho ahutuye ahawirirwa ministeri runaka cyangwa abantu runaka bashobora kwicara akavuga ati hano hantu tugiye kubaka ama etage y'akataraboneka mwese ni mwimuke mujye gutura habi twebwe hano nitwebwe habereye none abagwaneza baravahi Yesu muri ministeri yatanze aravuga ati abagwaneza nibo bahirwa naho abayobora imishinga yindi n'ibindi bintu bikomeye mutekereza ko aribyo byiza ibyabo byagiye ku ruhande ninde muntu witeguye gufata inzira ubuhamya bwo ku musozi ibi byose Yesu ari kubabwirira ku musozi arongera hahirwa abafite inzara n'inyota byo gukiranuka ninde witeguye gufata inzara kabantu bamenyereye guhaza igifu noneho bakifatira inzara y'ibyo gukiranuka bahura bavuga ati njewe muri njewe ndumva nkeneye ijambo ry'Imana ryo kumpaza gusa nkeneye gukiranuka kwa Kristo nkeneye yikanzu amanywa n'ijoro ukajyupfuka muvuga ati ibi nibyo nchaka kumanywa na n'ijoro abantu nibyo bashaka cyangwa abantu bashaka amafaranga nabari barahisemo iyi nzira uyu munsi bari kuyirekura kuko babona ko haraho bashobora gukura ugafaranga bakuba ku buzima COVID yangije ninde uraza gufata iyi ministeri y'ubukene bwo gukena mu mutima ugafata inzara ugafata inyota ninde muntu ushobora guca muri iyi nzira tugiye kwiga ubuhamya bwo ku musozi Yesu ari kubivugira ku musozi hahirwa hahirwa abanyambabazi kuko ari bo bazazigirwa hahirwa bande abanyambabazi muri iyi minsi abantu barazifite umuntu naravuga ko bari mu rugendo rujya mu ijuru gakeya uzasitare ku bintu byabo inkoko ye yawe inyerera mu kwe bakayikurikiza imijugujugu abantu benshi nibwo buzima babayeho noneho iyo bigeze mu miji gati gipangu cyawe ngo byarenze ngo irenze igipangu ite bigenze bite uko winjiye hute aba ni bayibobo abanyamba bazibarabuze kuburyo abantu mu mabanki baryamye ku mamiliyari n'amamiliyari datazigera ashira igihe mwisi bavuga ko buri segonda hapfa ibihumbi bisaga 300 by'abapfa bishwe n'inzara kandi miliyari mu mabanki aruzuye Yesu arabireba aravuga ati ahirwa abanyambabazi bashobora kuba ari n'abakene adafite n'ibyo gufasha ariko yareba uwo muntu akumva afite agahinda yajya gusenga akavuga ati Imana n'uyu uzamwibuke abanyambabazi mwisi mubona bahari hahirwa abarenganyirijwe gukiranuka hahirwa abakiranura umurongo wa 9 hahirwa ab'imitima iboneye umurongo wa 8 yego imitima iboneye imitima yacu imeze ite umurongo wa 8 hahirwa ab'imitima iboneye imitima yacu imeze ite hahirwa abakiranura abakiranura uyu munsi ninde witeguye kwitambika mu bibazo biri hagati ngo n'izindi ninde witeguye kwinjira mu bibazo by'abagore n'abagabo byamaze gucanga abantu benshi nabavuga ko bagiye mu ijuru yagiye babiri akabateyabire nimubyinjiremo hatagira utamagatwe hahirwa abakiranura reka mbabwire ngiyi ministeri ya satanze ngo ngaka kazi Yesu yaratanze nuzareba uzasanga abantu bemera guhagarara muri iyi nzira bagahagarara hijuru rishaka ko bahagarara uzasanga amabakene ni gake uzabona abantu bafite imitungo n'abavuga ko bahagaze bafite ubushobozi bw'iyisi bashobora kwemera guca mu nzira inzira y'insozogurwa inzira irimo abantu batize inzira irimo abantu bantakigenda abantu bakeneye ibintu baraza gushyira mu bwenge bigiye mu ishuri tugiye kwiga ubuhamya bwo ku musozi Yesu arabafata abajyana ku musozi irangije abigisha kino kigisho maze bose ibyo bari biteze disappointment cyangwa amakinyi bacika intege aravuga ati ibi noneho binyuranye n'imyanzuro twari dufite none iyo ukomeje ukamanuka umurongo wa 11 kuko Yesu ari Imana kareba intangiriro n'iherezo kareba uko abantu bazasoza ahita babwira amagambo ari ku murongo wa 11 namwe muzahirwa ubwo bazaba tukabakabarenganya bazaba tukabakagenza bateka ampaye nkawe nyumvira umurage rero unanirwe kuvuga ngo muzahirwa muzagura vewiti unanirwe kuvuga ko iruhande rwo kwa rubangura nange nzahazamura inzu unanirwa kuvuga ko mwuyu mujye ari ugiye kuba umukire mwabonye ko abahanuzi bariho muri iyi minsi arababwira abantu ko ibintu bizagenda neza mwabonye ko abiyisa barevera pasitere n'abantu bakomeye bari gufunguza amacano kuri YouTube ari ababwiriza gutumwa bakeneye kuzamura ubukungu n'ibintu bibateza imbere yo Yesu wagiye kubwiriza ntagavuze ati wowe uzaba ministre uzaba umuntu ukomeye ahubwo sha muzarengana
ubuhamya bwo kumusozi ubuhamya bwo kumusozi muzarenga nibwo bazabatuka mwabonye ko amadini tugeraho tugomba gutukwa amadini agakata akavuga ati ibintu byo gutukwa ntitubirimo ntitugiye kwiteranya n'abantu yo mbega ibintu biteye ubwo babavandimwe reka mbabwire icyo akora umuntu baza kurokoka mwabonye ko abakobwa beza n'abasore beza bakiri bato badashobora kwemera kunyura mu iyi nzira kuko babona hataryoshye iyi nzira inyurwamo n'umuntu uvuga gusa ati nsigaranye Yesu wenyine nawe se reba kubwira umusore ngo naze yicaranira abakecuru n'abasaza umusore wahanagwira urukweto rugenda urukweto rureba hejuru adashaka ko rudajyaho n'ivumbi ibiri buhure ubuhamya bwo ku musozi nibwo buhamya busoza amateka n'ubuhamya amadini yagombaga gutanga imbere ya ministeri nk'itorero ry'abadivantiste munsi wa karindwi rigahagara rikavuga ngo aho umudivantiste ahagaze nuko ari umudendezo w'umutimanama ngibi byanditswe niho duhagaze n'ubuhamya amadini n'abakomeye muri ryo bagombaga gutanga birangira babirebye babona icyo Yesu abasaba n'inzira yo guca bugufi no gusuzugurika no kubafungisha no kubirukana no kubafunga iyo baramuka bibeshye twagombaga kuba twaratashye mu ijuru ubundi none sutekereza iki nk'itoro ry'abadivantisi umunsi wa karindwi iyo duhagarara ku kuri dufite n'inyandiko zacu tukavuga ati biteye gute rahira ko akarengane katari guhita kabyuka ibintu byose bigahita bitwisukaho mu munota umwe mwari kubibona ariko ubu byitwa ibyinjije abakomeye barareba babona ministeri bari bafite nuko bavugana n'abakomeye babona batakwikura amata mu kanwa baravuga bati rero ibi ntaho bihuriye n'ibyo twizera mukomeze imbere niyo mpamvu bisigaranye biharamagara namwe murahirwa ubwo bazaba tukabakabarenganya ngo amahirwe ari mu gutunga imodoka amahirwe ari mu gutunga amazu amahirwe ari mu kuba dufite insengero zisigirije oya iri somo riravuga ngo muzaba muhirwa niba barenganye uyu munsi abantu bararengana ntibarengana ushaka amahirwe y'isi itanga akomeze mu mahirwe y'isi ariko abashaka amahirwe ijuru ritanga bari kunyura mu nzira ifunganye ndetse iteye ubwoba nuko arangije murongo wa 12 arababwira ati rero nibi babaho muzanezerwe muzishime cyane muzanezerwe mugende mute bagukubita ariko wishime utorongezwe imvura igikunyagirira ku musozi ariko unezerwe ubundabunda abandi bahabwa uburenganzira wowe baguhiga amanywa nijoro ariko unezerewe wishimye uvuga ati Yesu ndagushimira iyi nzira njya nshima Yesu ntababeshye nshima Yesu iyo mbyutse nkasanga nk'ibirimo numva nezerewe nkumva nshimye Imana mu mutima erega reka mbabwire ko abanyamahanga ubu batugize ikibwirizwa kandi ntibatubwiriza nabi reka da mfite abantu ku kazi iyo twicaye turi kuganira babwa mbere babonye ndi umusazi bangira ikigoryi rwose baravuga ati nta bwenge ariko uyu mwanya baricara bakavuga ati rega Jacques ntimukamurenganye abamwigishije ibi bintu arimo babonye bije baba aribo babikwepa wabigumamo ahubwo Jacques ni umuyoboke mwiza ko bavuga kandi bavuga ari abanyamahanga niko bavuga ati Jacques nta kibazo afite ariko kubera ko twamenyereye kurebera ikibazo aho kitari iyo abantu benshi bemeje ko ikintu ari kibi abantu bose bahita bavuga ko ari kibi nta muntu ujya mu kintu avuge ko ari kibi kubera ko umuntu umwe yemeje ko ari icyo kibi kuba turi bakeya tukicara aha ngaha bituma ibyo twizera bihinduka ikibazo biba bibi ariko da na Yesu niko byagendaga ubuhamya bwo ku musozi niyo ngingo noneho banza urebe icyo Yesu avuze muzanezerwe muzishime cyane kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru kuko ariko barenganije abahanuzi ba mbere uko bari kubigenza niko na kera byagendaga muzabanze mwiga amateka ya Yeremiya mwiga ya Yesaya mwiga ba Ezekiyeli ntabwo aba bahanuzi bakoraga ibintu bihuriweho na rubanda Ezekiyeli Imana yaramuhamagaye imubwira ibintu bikomeye aramubwira ati rero
ugiye gufata inkono kuko ishyanga rya Isiraheli ryananiye. Ugiye gukora ikintu abandi bantu badashobora gukora. Genda ujye muri rompuwe ahahurira imihanda uteka amabye. Uyacanira togote maze bose babibone kuko abisiraheli bakoze ibizira birenze ibizira bityo genda urebe ko nibura bashobora gukanguka. Kamba base w'Imana ikubwiye ngo yajyane hariya Nyabugogo. Uyacanire ninde wajyayo. Ezekiel Imana yavuga ati haguruka ufata inkono uyibize ugende kandi uyicanire iri mwamabye. Kugira ngo uhatambuka wese atekereze kabiri. Bakujyanye hariya kuri rompo yo mu mugingo genda ucanire. Uyu munsi baguhiga wisengeye mu nzu. Ngaho wibaza uko bagushakisha. Ati noneho ukirende n'ubusazi yatetse amabyi irompo ya hano mu mugi yanduje umugi. Ezekiel Imana iramuhamagara batambyi bose baravuga ati ibizira dore amahano ari gukorwa dore uyu nguyu yazanye amahano mu isi. Ezekiel utekereza ko hari hariya ba Ezekiel bangaye bashobora gukora ibyo bintu. Yari umwe wenyine. Ntabwo agakiza kagombera yuko abakomeye bemeza ko ari byo byo. Ntabwo agakiza kagombera ko abo mu bandi aribo bemera ko ari agakiza. Ntabwo ibyo byose bigombera ku isi yose yemeza ko uri mu nzira y'ukuri. Ahubwo ijambo ry'Imana na Mwuka Wera nibo bahamya ngo iyi niyo nzira komeza ujye imbere. Yesu arangije arongera avuga umurongo wa 13. Muri umunyu w'isi. Muri? Reka mbabaze ikibazo. Watetse ibiro 5 by'umuceri. Bigusaba kongeramo ibiro 5 by'umunyu. None kuki bisaba umunyu mukeya kugira ngo ukoze ibiryo byinshi? Ibi bisobanuye ko inzira y'Imana bidasobanuye ko ugomba kuba hamukoramo bimwe bita ngo la majorite. Kuba abantu benshi bemera ibintu si byo bigira bizima. Umunyu ushobora gufata ikiro kigateka ingunguru n'ingunguru z'ibiryo kandi ibiryo bigakoramo umunyu abantu bakarya bakanezerwa. Ni nako umuntu umwe wiyeguriye mu biganza by'Imana ashobora guhindura abantu benshi bakakira ubutumwa bwiza kuko uri muri we aryohera abandi. Amen. Bavandimwe ntukagire isoni z'ugusigaye uri umwe. Ubuhamya bwo ku musozi nicyo cyigisho tugiye kwiga. Umunyu ushobora kuryoshya ibiryo byinshi cyane birahaza stade yose kandi utatetse umufuka ariko watetse imifuka 5 y'umuceri. Muri umunyu bivuze ngo niba uri umunyu koko kaba uri umuntu w'Imana uzaryohera ikaritsiye. Abantu bajye bareba ibintu urimo bavuga atari ko uyu muntu ni umunyakuri ntabeshya. Nuba mu bucuruzi bavuga ati niba mucuruzi twahahiraho. Nuba mu buhinzi bavuga ati niba muhinzi twakwizera kuko ibihingwa bye bifite ubuziranenge bifite ubuzima. Nuba ukora kawunga bavuga ati umuntu kawunga akora iraryoshya iruta iby'abandi. Nuba uri umutetsi ukora muri resitora bavuga ati resitora ye niyo twariramo. Nuba uri umuntu ukora ibintu bavuga ati uyu niwe twashakiraho kuri kuko ni umunyu ugomba kuryohera abandi. Abantu bashobora kuzananirwa kunyura mu nzira y'Imana ariko bavuga ati kamemu nubwo binaniye ntashobora kwicamo ariko uyu ni umuntu araryoshye ntawamugezeho ngo amuboneho ikinyoma ntawamusabye ubufasha ngo abubure ntawamusabye ubujyanama ngo abubure kuko ni umuntu w'Imana ni umunyu uryoheye abandi. Nguyu murage Yesu yatanze wo kuba umunyu muri umunyu. Arongera ati muri umunyu w'isi mbese umunyu nuko yuko uzaryoshwa n'iki? Uwajyaga aryohera abandi bakumva bakeneye kumva uwo Yesu avuga. Uyu munyu nutakaza uburyohe nicyo kizongera kuryoshya. Ati nta kibu kibaza uretse kujugunya hanze bakawukandagira. Ni ko umuntu wageze kuri Kristo akamenya iby'agakiza akamenya iby'Imana usubiye inyuma akagwa isiramukandagira. Babonye babikinamo iby'agakiza babitera ishoti kugira ngo insengero zubakwe n'ubuzima bukomeze kugira ngo imishahara iboneke babona babitera ishoti bacyo bagira ngo bizaryo hari kuvuba biri buze kurura. Ntabyo muzi biri burure. Biri burure kugeza ubwo mudashobora no kubyiyumvisha. Ubinkuru iri gucicikana. Ishushe kurusha izindi. Ejo mundi ko hambere aha korari yitwa Messenger yatumye umuhanzi witwa Israel Mbonye bakorana igitaramo bishyuza amafaranga byari ibintu bishyushye twabivuzeho mbere turabibwiriza. Itorero nta kibazo ryigize ribigiraho nta n'uwigize ushaka kuvuga ati ibi bintu bihagarare babishyiremo n'imbaraga wapi.
bitaramo biraba biranarangira kandi byagombaga kubaho kuko kwifatanya n'isiri kugenda biryoha barangije igitaramo gishoje ejo bundi iyo korari itororo ryayo ryayifashe rirayica ryabahaye umugayo w'amezi atandatu ayo mezi atandatu y'umugayo korari yahawe rikababwira ikintu gikomeye ikinyamakuru kimwe cyo mu Rwanda cyitwa igihe baranditse baravuga ngo ministeri y'ubumwe bw'abanyarwanda minu bumwe iranenga icyo gikorwa cyabayeho kuko giteje akaga tasoni mwe mugaca abantu b'abanyarwanda muzanya mahara kubiri mutangiye kuvuga ko uri atagombaga kuza muri bagenzi be nta makosa mwakoze mwebwe minu bumwe inyandiko iri gusohora uko yakabaye iministeri ni igomba gukora ibintu byose mwisaha duhagazemo kuko aha twicaye ni igomba guhaguruka kavuga ati mwitandukanyije nabandi mwagomba kuba muri kumwe nabandi mbibabwiriye ko abantu banze guhagararira Imana bari bwibone baje guhagarara ahantu hatengwa kuko banze kugaragaza amabara yabo mu gitabo cyitwa ivuga butumwa page 43 handitse amagambo avuga ngo mureka amabara yanyagaragara ngo ntitugomba kunamira cyangwa gusaba abisimba bazi kugira ngo tubabwize ukuri twagakwiye kugaya uburyo bwose bwo kwishushanya mureka amabara yanyagenze gute agaragara none abantu barirekuye bagenda bavuga ati tutagerwaho n'ibibazo batadufungira ariko hari ibindi bigomba kuza nabyo bakazabyakira nayo mu gihe gitoya muzabona bafata statement bamwe batanduka bavuga statement bafata ijambo bavuga bati bari ababikoze ku giti cyabo naho twebwe twunze ubumwe n'abandi bose uretse muraza kubireba ndibabwiye bitaraba kandi birivuga ntuzakinure kura Yesu umunyu iyo wari uryoshye ugata uburyohe bwayo ugakayuka n'iki kindi ushobora gushyira mu munyu ngo wongere uryohe ntacyo barawufata bakawujugunya hanze barangiza bakawunyuka ni nako abanzi imbabazi z'Imana bakagenda bakerensa ukuri bakarekura ukuri babireba mu gihe gito baraza kubona bakandagira iby'agaciro bari bafite Yesu nuko yababwiye muri umunyu w'isi mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki ngo ntacyo ukimaze keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira ukina wihumisha ugahumirako ntabwo nzaho umuntu yakuye igitekerezo ngo ariko yumvise bakivuga ngo Yesu ngo yigize asanga nk'ingurube yigize asanga ahantu baravuga ati mureke tugerageze Yesu turebe bafatanga umuntu bamushyira mu kintu baratwikira barangije uwo muntu akajya avuga nk'ingurube agira nka kumwe ngurube igira ngo barangije Yesu ahageze amazi ati Yesu ngaho fora hano hari miki Yesu arabwira ati harimo ingurube barageje ku busego nikimutsinze tureba bareyura basanga n'undi ingurube irimo ukazajya ukina n'ibintu by'Imana ushobora gukina no kurekura iby'agakiza gato cyane ukaza kwibona icyo utatekereje ko ushobora kuba cyo umunyu iyo ukayutse ibi nirangira ry'imbabazi gukayuka k'umunyu ntushobora kuzongera kureka itura uburyohe bwawe ukina uvuga ngo ntazafungirwa ibi n'ibi ugakina hari umuvandimwe waririmbye ngo batubwiye ngo nidutange urutugu none tugeze aho badusaba gutanga igihorihori umutwe siri kuvuga ati noneho tugushyire computer mu bwonko witwa Elon Musk ari kwandika abashaka kwiyandikisha ngo abakorereho igerageza ryo kubashyira computer mu bwonko bavandimwe nshuti zanjye badivantise umunsi wa karindwi duhagaze aho ijuru rishaka ko duhagarara hari ubuhamya bukeneye gutangwa ku musozi hari ubuhamya dukeneye kugaragariza isi ngo bamenye ko abadivantisi batashize bamenye ko abadivantisi bahagaze kukuri nk'icyuma bagihari ese n'ubuhe buhamya witeguye gutanga ku musozi Yesu ku musozi arongera arigisha amaze kuvuga iby'umunyu avuga umurongo wa 14 niho nshaka umurongo wa 14 muri umucyo w'isi haleluya reka mbabaze ikibazo aha twicaye turamutse nta tara ririmo ahantu hose ibintu bijimije warangiza bagacana buji ka buji urabona ukuntu kangana hari utabona umucyo nta muntu n'umwe wasigara atabonye umucyo hantu habona ahubwo abantu bagasigara basoma none se reka mbabaze ari umwijima uburima hitara ritaka ari na ririya tara ikinini ni iki umwijima ni wo munini
ariko umucyo niyo kaba gato karaka tugasigara dusoma maze umwijima ukiruka abantu banga guhagarara ku mucyo Yesu yabivuze muri Yohana nubwo ari iki cya 12 ngo mugende mugifite umucyo butabiriraho iyo wanze kugenda n'umucyo aho ukajugunywa umucyo sigara ugenda mu mwijima kandi reka mbabwire ikintu gikomeye reka mbabwire ikintu gikomeye kandi giteye ubwoba waruzi kiyo wamenyereye kugenda mu mucyo urumuri rukabura gatuhita usitarukagwa wikubita hasi ugacika ibise amano ukayaca kubera ko waruri mu mucyo uzana bicunga ushobora kugera kuri kaburimba hari amashanyarazi wahagera uvuye ahantu hatari hari umuriro wahagera ukabona nturi kureba none iyo uvuye hari amashanyarazi ukinjira ahantu hatabona uratemba amanura yacu ariko ikindi giteye ubwoba kurushaho ntimugarukiraho waruzi kumenyera kugenda mu mwijima ukazajya ugenda ahantu abandi batagenda aho ukagenda nk'uhareba umenyera kugenda mu mwijima haribuye n'ikinogo ukabuhaza ukajya uhataruka kuko wamenyereye kugenda mu kintu ukajya uvuga ko ibintu ntacyabaye ukaba warabwirije ko abantu bazarengana hari igihe kizagera abantu gusengera hamwe biba ari icyaha hari igihe kwihambira ku mahame y'ibyo twizera bizaba ari icyaha ukazajya uhora uririmba ngo hari igihe hari igihe abandi babihagazemo uyu mwanya wa none ukina wihumisha ugahumira ko Yesu aravuga ngo muri umuco w'isi umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha ubuhamya ku musozi ubuhamya ku musozi muri umuco umudugudu wubatswe ku mpinga z'umusozi ubuhamya turi gutanga bumeze bute abantu benshi ntabwo bashaka guhamya abantu benshi bari gusaba Imana ati Imana duhishe kuko nta guhamya dufite bwo gutanga ariko mu matsinda abantu benshi babarwanira kubufutanga undireka mbabaze ubundi buhamya bwagakwiye gutangirwa mu itsinda cyangwa bwagakwiye gutangirwa aho abantu bakeneye ubuhamya bwo gukira mu bitekereze ubundi buhamya ni ubwo gutangira hano kugira ngo mwumve ko ari buzima cyangwa ubuhamya bukeneye gutangirwa imbere y'aho batazi inzira y'agakiza kugira ngo bamenye inzira y'agakiza murumva ubuhamya bukwiye gutangirwa ubuhamya bwari bukeneye kujya aho buraza gukiza umutima none ubuhamya bwari hindutse ikiratwa Imana yari ashaka ko tujya guhamiriza ku musozi noneho muritabaza umudugudu wubatswe ku mpinga z'umusozi reka mbabwire ikintu Imana iri gukora Imana iri kugenderera amatsinda ikayahagurukiza kujya gutanga ubuhamya ngo irebe aho bahagara wino ya natwe umwanya isaha n'isaha umunota ku wundi dushobora guhamagarirwa kujya kugutanga bakozamo inkoni kagaragaza ubuhamya ufite ubwarimbo bakozamo umunyururu mukagaragaza aho muhagaze gahita uvuga ati ngewe ni umuntu wanzanye bari bamamagaye nk'umushyitsi bavandimwe ni ukuri maciye nigendera ibi bintu ubundi nari naranabivuze ko mukarya namwe nabonaga ko harimo ubwaka Imana iri guhamagara buri tsinda ahantu riri kababwira ati ngaho nimujye guhamya mese mwagize ngo abantu ni ukubihuruzaho bakaza bakabagwaho ngo turabajyanye oya Imana iri kuza ikabanza ikakwigisha ikababwira ati ngaho nimujye gutanga ubuhamya mwanze ibi bintu byacu nk'abandi ni gute mutemera ibyo tugiye guha abantu gute mutemera kuba mu mashyirahamwe gute mutemera kwifatanya n'abandi gute mutemera irangamuntu y'ikoranabuhanga gute mutemera ifaranga rimwe gute mutemera inkingo gute mutemera ibyo duhuriyeho nka nouvelle ordre mondiale cyangwa mu itegeko rishya ry'isi ubundi ubwahita rero abantu bageraho bagatitira bagahita bavuga ati ngewe ariko ni papa murabona rwose ngewe ubundi ni papa wagombaga kubibazwa undi atari ko ni mama ati ngewe mbona mama ari ubishusha nuko bimeze ufite ubuhe buhamya ahubwo witeguye gutanga ubuhamya ku musozi kuki Yesu atavuze ati muritabaza ariko rishobora kumurika mu cyumba cyawe uryamamo kavuga ati itabaza rimaze gufatwa baritereka hariya hejuru umuntu wese akajya areba akavuga ati kweri riri kwaka hari kubona ninde wakubwiye kuri itabaza rimurika aho ngaho utuye
kahubwo rimurika ku musozi ubuhamya ku musozi abantu benshi bategeje ko hari isaha abantu bazahabwa amahirwe yo kujya kubwiriza abakomeye bakazahagarara ndetse bazi ko ngo bazabikora mu itegeko rya dimanche benshi byabo bizabyamaze gukati bazabamaze gukatirwa nta n'icyo kuvuga bafite ubiki niyo cyari giye cyo gutanga ubuhamya buzima abantu b'Imana muri umuco w'isi umudugudu ubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha none ko abantu bari kurwana no kwihisha cyane nta kibazo kindi gihari ahubwo abantu bafite ubwoba baratinya guhamya ndakujyana muri Malachi Malachi Yitya gatatu Iyo urebye baratubwira ngo ibihanura kuza kw'integuza y'Uwiteka Aha bakamanuka batubwira umuntu witwa Yohana umubatiza ku nazabanza kuza ariko bayangiza akatubwira ku murongo wa 23 Haranditse ngo Dore nzabohereza umuhanuzi Eliya Nzabohereza umuhanuzi inde Eliya Dore nzabohereza umuhanuzi Eliya umunsi witeka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera ampaye impamvu Ibi bintu rero bicanga benshi Malachi hagati ya Malachi na Yohana umubatiza harimo imyaka igera muri 400 Harimo imyaka igera muri 400 Malachi nyuma ya Eliya kuko Eliya we twari tuzi uvugwa yari yararangije gusubira mu ijuru yari yagiye mu ijuru nkuko biboneka mu gitabo cya kabiri cy'abami ndumva ari igice cya kabiri niba atari icya mbere yari yarasubiye mu ijuru Malachi yabayeho Eliya atakiba mu isi none bibiliya yawe niyangira avuze ngo nzohereza umuhanuzi Eliya Eliya ari buzavuye Wundi bila bibiria hano mwiri somo itubwiramo ba Eliya batatu. Mu byukuri kiri somo rivuga ntibivuga ko hazaze Eliya uri yatuzi Karumeri. Ahubwo uyu bari kuvuga ni Yohana umubatiza wagombaga kubaho mbere ya kuvuka kwa Yesu. Akabinteguza iteguza inzira ya Yesu. Agateguriza abantu inzira yitwa kwihana. Akabwira abantu iby'ubutumwa bwurangurura mu butaya rwe Yohana nyine. Noneho Nyuma ye kandi baravuze ngo ni mbere y'umunsi wo witeka murebe ku murongo wa 19 dore hazaza umunsi wo witeka utwika nk'itanuro uyu munsi ni imperuka mbere yuko twinjira mu imperuka hazaba hari none se ubu kwa Yohana wabavuze none nawe yapfuye kandi uyu bavuze ngo azaza mbere y'umunsi ngahe ibintu bicangira benshi bakananirwa kumenya isaha duhagaze uyu ahagarariye abategereje abahagaze mu nzira y'Imana abasigaye baboneka mu byahishu cy'icya 12 mu ngo ya 17 bamwe barakariwe n'icyoka bahigwa na satani nguyu ngabaho bari bivuze ko abashobora kuba bategereje by'ukuri n'abantu bafite imico ya Yohana umubatiza n'abantu bafite imico ya Eliya w'i Karumeri bivuga ngabo bantu babiri dukeneye kumenya amateka yabo tugasigara twisoma tuvuga ngo mbese mpagaze mu mwanya bari bahagazemo ngaho ruzingiye doni nzabohereza umuhanuzi Eliya kuki batavuze Danieli kuki batavuze Mika kuki batavuze undi muhanuzi bari yabibirangirire mugenda muzi mwese muzi huya hari uwo witeka yaravuze ni Yohana umubatiza Yari yongeye avuga itsinda ry'abasigaye batazaramya inyamaswa n'igishushanyo cyabo bazaba bahagaze kukuri nk'icyuma. Abo bantu bagomba kuba bujuje imico. Ya Eliya w'i Karumeri. Kandi turi kwiga ubuhamya ku musozi. Abo bantu bagomba kuba bujuje imico. Ya Yohana umubatiza umwe waciwe igihanga bivuga ngo nabo bagomba no gucirwa imitwa ahubwo niba mutari muri izi. Benshi bagomba gupfa niyo mpamvu ufite ubwoba bw'urupfu akwiye gusubira inyuma akajya gusaba Imana kumumara ubwoba Gideon itangazo yatanze bwa mbere mu 32 yari afite yavuze ngo ufite ubwoba niyitangira
abanyamadini bari bafite ubwoba bemeye kuguma muri sisteme y'amadini yabo kugira ngo bazemererwe uburenganzira bwose. Mwabonye leta hari ikibazo ifitanye n'amadini? Nta kibazo na kimwe leta ifitanye n'amadini. Ubu ikibazo igeseranye n'abantu bitwa basigaye bavuga ati twe turi abadiventisti duhagaze ku kuri kwa Bibiliya naho turi twiteguye no kugupfira, abo nibo bateje ikibazo mwese. Nzaboherereza umuhanuzi Eliya umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwo butaragera. Uwo ni uzasanganya imitima y'abana n'iy'abase kugira ngo ntazaza kurimbuza isi umuvumo. Mbere yo kurimbuka ku isi, abasigaye tugomba kuba twujujwe imico yari muri Yohana Umubatiza n'iyari muri Eliya. Turi kwiga icyigisho kivuga ngo ubuhamya hehe. Reka turebe Eliya w'i Karumeli. Iriera ate yate yatangaga ubuhamya buteye bute kuburyo Eliya agereranywa n'ubwoko bwasigaye buhagarara Imana. Mu gitabo cya mbere cy'abami igice cya 17 igitabo cya mbere cy'abami mu gice cya 17 ubuhamya ku musozi. Ese ubundi ubuhamya buturuka he? Kambere kandi ubuhamya buvu bundi mbere yuko tugera ku buhamya nyirizina byakozwe no mu gice cya mbere byakozwe no mwaya gice cya mbere. Ese umuntu udafite imbaraga ashobora kuvuga? Ubu se ntariye nkaba nconje nabwiriza? Mureke twumve ayi nkomoko y'ibyo bintu byose turuka. Byakozwe n'iki cyambere umurongo wa 8. Cyakora muzahabwa imbaraga. Mwuka wera nabamanukira. Kandi muzabagabaho kumpamya Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samaria no kugira ku mpera z'isi. Cyakora muzahabwa iki? Mwuka wera nagenza gute? Muzabagabo kugenza gute? Ngaho hari ubuhamya bukomoka mu mbaraga ya mwuka w'Imana. Abantu benshi batekereza ko ubuhamya ari ibintu bashobora guhimba himba bakamenya no kubikurikiranya uko ibintu bikora. Oya, ubuhamya buturuka kuri mwuka wera. Ese ubundi mwari muzi ikibazo gituma abantu batabasha guhamya bagera imbere y'abakomeye bagatitira abapastoro bagera imbere ya ba perezida n'imbere y'abaministiri bagatitira bakabira ibyuya? Ni ikibazo cyo kubura mwuka wera. Kambabwire umugabo umwe wanditse igitabo cyitwa Intambwe zigeze umuntu ku byutse. Uyu yitwa Helmut Hobom. Kambabwire amagambo yanditse. Murebe igitera abantu ubwoba kikabahangayikisha. Ndagusomera kuri page ya 75. Ndagira ngo mutega amatwi mwumve ikintu kidakibaho iyo abantu badafite ubuhamya cyangwa badafite mwuka wera. Ahari mwuka wera buri gihe bari ubuhamya. Yaranditse avuga ngo mbese ngari kuko niko kuri twishwe n'inyota yo gushikirana n'Imana ihoraho. Ari kuko niko kuri byanditswe n'uwitwa Randy Maxwell. Yaranditse aravuga ati ari kuko kuri nuko twishwe n'inyota yo gushikirana n'Imana ihoraho. Mbese kubura mwuka wera ni nayo mpamvu y'ubwoba? Abantu bafite ubwoba ntibabufite. Mbese kubura mwuka wera ni nayo mpamvu y'ubwoba? Mbese uwitwa Emilio Creton yaba yarari mukuri igihe yavugaga aya magambo ati nukubera iki tudahirwa no kubika isi yangiritse? Hari ikitagenda mu myizerere yacu. Dutinya amakimbirane. Ngo dutinya iki? Siko bimeze? Ubu turamutse duhagaze muri iyi nzira, leta izadufungira ibi bintu, tuzabura uko tubaho, abantu bazatwanga, abantu bazabona turi ikibazo, imiryango bizavuka, nimfatiye umwanzuro umugabo arambona nabi, nimfatiye umwanzuro umugore arambona nabi, nimfatiye umwanzuro mama arabona bintu, abumurya. Umva kuntu handitse hano. Dutinya amakimbirane. Dufite ubwoba bw'impaka. Nimfatiye umwanzuro barangisha impaka. Dufite ubwoba bw'iki? Dutinya ingorane. Dutinya gutakaza akazi dukora. Dutinya kuvugwa nabi.
baravuga ko ari abaka dutinya gutakaza ubuzima kubwibyo turi cececera maze tukihisha turi cececera kagenda gute kubura mwuka wera ntabwo abantu bazi ingorane yabo kubura mwuka wera bitumye ababwiriza bahagurukanye imbaraga ihambaye bava ku kejo babwiriza iby'isi ikeneye ko babwiriza kubura mwuka wera bitumye abantu b'ibihangange bafashije abantu kumenya iby'iyi nzira bari kubwiriza ibibwirizwa bisenye ibyo bigize babwiriza mbere kandi nabyo batagaragaza ko babishenye bavuze funa ruguru kubura mwuka wera urangare gatoye ejo uzaba uri kuvuga ibyo utigeze uvuga mbere kubwibyo rero turicecekera maze tukihisha dufite ubwoba bwo kubwira bari mu isi ubutumwa bwiza mu buryo bubagaragariza urukundo nyamara kandi bufite imbaraga kubura mwuka wera byatumye abantu bikoma abandi bikoma amadini bikoma abandi n'abandi ibibwirizwa byacu biba kiriziya gaturika aho kubwiriza ikibazo cy'icyaha no kugaragaza ko abantu bahagaze aho bagiye kurimbukira nabonye ko ibibwirizwa byacu n'ibyo twise ubuhanuzi ari ukubwiriza abagaturika gusa twananiwe kubwiriza ibintu uko biri kiriziya gaturika niyo yabaye ikibwirizwa nyamukuru none ibintu byayo byose biza binyuze muri leta nta wigize avuga ku bibazo uko bizaca muri leta mwabonye padiri aza kuguhiga mwabonye musenyera gushakisha huri kiriziya y'umuteguro wayo urakorwa ibintu bikazakorwa nabo tutigize dutekerezaho abo tutatinzeho nibo bari kuzuza ibintu byose nange iyo biza kuza kuba itegeko rituruka kwa padiri ntekereza ko nta n'umwe wari kuzaryuba mbese upadiri ari kubwira abantu ngo muyoboke ibintu ukagira ngo biremera none ibintu biza biturutse mu ahantu tutigize dushaka gupfundura n'umunsi n'umwe kuko twamaze kwihuza n'isi kubera ubwoba ngiyi ingorane yo kubura mwuka wera ubuhamya buva muri mwuka wera iyo mwuka wera buze aha niho ahita avuka ikibazo uyu witwa Kereto yavuze yaranditse ngo ni ukubera iki tudahirwa no kubika iyi si yangiritse hari ikitagenda mu myizerere yacu hari kitagenda mu myizerere ibyo bitagenda ni ibiki icyambere dutinya amakimbirane abantu barayatinya ntibayatinya n'uyu mwanya benshi muri mwe hari utashobora gutinguka ku mukuru w'itorero kuko azi ko baramutse baganiriye hari ibintu bajyaho impaka bikabyara intambara dutinya amakimbirane icya kabiri dufite ubwoba bw'impaka mbabwire njye nta bwoba bw'impaka mfite n'abo bose iyo mbasuye cyangwa abo tuganiriye nkabona hari ibyo tudahuza nababwira nti njye mpagaze aha nakwemera no kubipfira wowe wavuye mu badive ntukiri umudive njye ndiwe no mu maraso niteguye no gupfira iby'abadivantiste twizera nkabibabwira rwose baba ari abapasitori baba ari abakuru b'amatorero aho duhuriye hose ndababwira nti mpagaza aha nk'umudivantiste w'umunsi wa karindwi kandi niba mwabyumvise n'umubyigire nicyo nshobora kuvuga cyose ngihagazeho nk'umudivantiste w'umunsi wa karindwi ibyo bindi abantu bagenda batinya iryo zina bakagenda bavuga ngo rero ngo njye buriya nubwo ndi umudivantiste ngo ndi umudivantiste ariko utari uwo ku idini ngo ndi umudivantiste ariko wihana ntariko igomba kujya ngo ndi umudivantiste niba umudivantiste atihana siwe aba ahubwo niba bakwiye kurekura izina ariko nge ndi umudivantiste w'umunsi wa karindwi dutinya rero amakimbirane tugatinya impaka dutinya gutakaza ubuzima iyo tugeze ku kintu kivuga ati bari bubafunge muri bupfe abantu benshi bahita bubika umutwe nk'urugoyi rw'ibishyimbo rukubiswe n'izuba tugira gutya urupfusha ariko da indirimbo ya 64 iyo tuyiririmba kubera ko abantu baririmba ibintu batabitekereza hari n'igice kivuga ngo ugira ubwoba bwo gupfa bibwire nde yesu none se iyo twubitse imitwe y'isaba yagiye he ku izo ndirimbo arizo twatangizaga ishuri ryo ku isabato izo ndirimbo ko arizo twaririmbaga mbere y'ikibwirizwa iyo leta ivuze ngo turabafungira amazi n'umuriro turabamerera nabi nimutemera ibyo turi kuvuga bagahita bubika imitwe bakemera iyo ndirimbo baba bayibagiwe sawa dutinya gutakaza akazi dukora dutinya kuvugwa nabi
dutinya gutakaza ubuzima kubwibyo noneho rero turicecekera maze tukihisha tukagenza gute dufite ubwoba bwo kubwira bari mwisi ubutumwa bwiza mu buryo bugaragara bugaragaza urukundo nyamara kandi dufite imbaraga kubura mwuka wera ni we soko y'imbaraga no guhamya n'ubuhamya buzima cyakora muzahabwa imbaraga mwuka wera n'abamanukira muzaba abagabo bo kumpamya Yerusalemu Yudaya Samaria no kugera hehe ko dushaka guhamya mwitsinda tukaba dushaka guhamiriza ku karere ko dushaka guhamiriza aho dutuye tukaba tudashaka guhamiriza muri gereza abanyururu ntibakeneye ubutumwa bwiza none se ugira ngo hari icete kindi kizatangwa ngo nimuje kubwiriza abanyururu kambabwire ko tudashaka guhamiriza mu bigo bya gisirikare no kuri libu no mu bapolisi mu bigo by'abapolisi ese mwagize ngo polisi zazivuge ati nimuze kubwiriza mu kigo cya gisirikare turihisha ntitubashe guhamya ahasigaye Yesu wacu tukamwigumanira mu muryango abana babirambirwa bakabiterana nk'uko abantu bajya batera bajyaga baterana ibijumba ariko inzara igeze bya bijumba abantu bongera kubiterana ni nako ubutumwa bwiza turaza kugeraho bukeneye abatinye kubuhamya babwifuze ariko badashobora kububona Igice cya 17 mu gitabo cya mbere cy'abami ubuhamya ku musozi ubuhamya buturuka mu kuzwa mwuka wera kubura kwa mwuka wera bituma abantu batendebuka bakabura icyo kuvuga Igitabo cya mbere cy'abami igice cya 17 twasomye ngo kandi nzabohereza umuhanuzi Eliya reka tubanze turebe Eliya yari muntu ki ateye ate bigenda bite Eliya ateza amapfa yihisha kukageza ikitwa Kereti Eliya yarateje amapfa hehe kandi byagenze bite murongo wa mbere buke Eliya witishubi umwe mu basuhuke bigareyade asanga Ahabu yari umwami wa Isirayeli aramubwira ati ndahiye uwiteka Imana ya Isirayeli uhoraho iyo nkorera iteka yuko nta kime cyangwa imvura bizagwa muri iyi myaka keretse aho nzabitegekera icya mbere mukwiye kumenya mukitonda mukacyumva neza Ahabu yari umuyobozi wa politiki mu gihe cya kera mu bwoko bw'Imana ahabaga ubwoko bw'Imana mu ishyanga rya Isirayeli bisobanuye ndetse naho ibihugu biri kandi byageze mu butumwa bwiza habaga umwami uyobora ibya politike hakaba n'umutambyi ndetse n'abahanuzi bayobora iby'Imana ibyo bintu bibiri byabaga bitandukanye nk'uko itorero na leta ari ibintu bibiri bihabanye ntabwo umwami yagombaga gutegeka uko abantu bari busenge n'uko bigenda ariko uyu munsi wa none murabona ibyo bintu biri kuba cyangwa ntibiri kuba Eliya rero witishubi ngo yari umusuhuke umusuhuke bisobanuye umuntu w'impunzi umuntu wari waravuye mu bye umuntu wateshijwe agaciro Eliya w'umusuhuke watkomokaga hitwa itishubi ayaho asanga umwami wari ushinzwe kuyobora ibya politike mu yandi magambo umunyedini cyangwa umuyoboke w'iby'Imana ahaguruka agiye kwegera umunyapolitike ngo amubwire uko bihagaze uko ibintu byifashe reka mbabwire icyari cyarabaye muri iki gihe muzabibona mu bice bibanza Isirayeli yanze Imana bityo abahanuzi bahanura iby'Imana baricwa ahubwo birangira umunyapolitike umwami ari uyobora n'amadini ibintu byose abantu bagomba kubikora ku itegeko ry'umwami uko umwami avuze biba ariko bikorwa uyu munsi biriho ntabwo biriho si tuvuga ko hari abishwe ariko abantu benshi bari bayoboye iby'Imana bamaze kwicwa mu by'umwuka kuko abagombaga guhagararira Imana bagahagarara amategeko yayo bakazamura Bibiliya hejuru n'umwuka w'ubuhanuzi bakagaragaza gukomera kw'ibyo bintu uyu mwanya baracetse bafunze iminwa bavandimwe inshuti zanjye iyi niyo saha duhagazemo duhagaze mu isaha Imana iri guhamagara Eliya niyo mpamvu abasigaye bagomba kuba bujujwe imbaraga yari muri Eliya yo kugira ngo batange ubuhamya ku musozi bagaragariza abanyapolitike yuko itorero ry'abadivantiste munsi wa karindwi ridashobora kwifatanya na leta zo ku isi kugira ngo leta zuzuze imigambi yazo abadivantiste munsi wa karindwi nk'uko biri kuri page ivuga butumwa page 143 nk'uko nabibabwiye
ntabwo bagomba kunama cyangwa gusaba imbabazi kugira ngo babwire abo mwisukuri, bagomba kuba bagaragaza amabara yabo kwari abadivantisi b'umunsi wa karindwi tugahagarara mu cyubahiro Imana yatwambitse. Nguko uko biteye, nta gushakisha murabona, nta murabona ihari umudivantisi ni bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi. Eliya rero w'icyo gihe nk'uko byahanuwe ko ariko byagombaga kutugendekera, Eliya witi Shubi nawe nuko yahagurutse asanga idini ryamaze kwifatanya na leta, ibintu byose bari guhuza mu majyi no mu mudiho. Eliya rero ahagurukana imivumo ikomeye cyane, araza aramubwira ati, ndahiye Uwiteka Imana ya Isirayeli ihoraho, ubu ni ubutumwa bugenewe abapastoro, ni ubutumwa bugenewe ababwiriza mu itorero ry'abadivantisi umunsi wa karindwi, kugira ngo bamenye ko igishushanyo cy'inyamaswa ntikizigera gisukirwa mwuka wera. Ntabwo bashobora guhabwa mwuka wera. Ibintu ni bibiri, ni ukwitandukanya n'igishushanyo cy'inyamaswa kugira ngo abantu basukirwe mwuka wera, cyangwa mo kimwe bakaba bisi bagakomeza mu gishushanyo cy'inyamaswa mu mibereho yabo n'ibyo babayemo. Igishushanyo cy'inyamaswa bisobanuye kwifatanya kw'itorero na leta. Izi ntambara ikomeye mbanze basomere mu magambo, tujye tuvuga ibintu dushobora guhagararaho. Page 210 216 ntambara ikomeye. Ndasoma igika cyo hasi badivantiste umunsi wa karindwi. Iki ni igihe cyo kwitandukanya n'isi n'imikorere ya Antikristo, tugahagurukana ibendera ry'ikaruvari, tugahagurukana ubutumwa bwiza, tugashyira bibiliya hejuru. Ntabwo ntinya gutanga ubu buhamya, sintinya kubivuga. Umva ukuntu handitse igika gisoza page 216 intambara ikomeye. Ukwifatanya kw'itorero na leta uko kwaba kuri ku rwego ruto cyane kose, ngo ku rwego rungana iki? Ruto cyane. Se mubona buriya ari rutoya ariko umva, nubwo kubasha kugaragara ko kwatuma bisi begera itorero, mu by'ukuri cyo gukora ni ugutuma itorero ryo ryegera isi. Nubwo mushobora gushyiraho inzitwazo ngo tuzabone uko tuzababwiriza, tubone uburyo tuzajya tubiyegereza, tubone uko bazajya baduha ibyangombwa, ukwifatanya kw'itorero na leta ni inyandiko yacu intambara ikomeye page 216 kikagisoza. Nubwo kubasha kugaragara ko kwatuma bisi begera itorero, icyo gukora gutuma ahubwo itorero ryo ryihuza n'isi bigahita bifatana. Niyo mpamvu twicaye aha, niyo mpamvu turi aha. Kandi Eliya mu mbaraga no mu kubwiriza kwe, Eliya ahagurutse yaravuze ati, ndahiye Uwiteka Imana ya Isirayeli ihoraho, iyo nkorera iteka yuko nta kime. Ikime ni iki? Ikime ni iki? Ntacyo. Nta kime cyangwa imvura bizagwa muri iyi myaka keretse aho nzabitegekera. Ubundi amazi mu buhanuzi agereranya abantu benshi, ariko iyo bibaye ikime bikaba imvura bigereranya mwuka wera. Ufite indirimbo ya 158 yasezeranye kuduha imvura y'umugisha, uyu ni mwuka wera. Eliya ubutumwa bwe bwaravugaga ngo niba mukomeje kwifatanya muri ibi bintu, ntabwo mushobora gusukirwa mwuka wera ngo aze kuri mwebwe abagereho, ahubwo mugiye guhura n'amafateri. Ubwo bareka mbabwire, abantu bagiye gukubitana n'amapfa y'iby'umwuka ku buryo ibitoro rikora ibintu bakibaza niba barigeze batekereza ko ibintu bizakorwa bumirwe. Ntabwo muza amapfa, amafateri inzara ku buryo abantu baterura ibyo kurya biboneye bakaba ari byo. Ubonye ibyo ubonye n'imyanda byose abantu bararya. Nandi kubwira abavandimwe ko inzara yisha abantu muri Kongo muri za 95, 96, 97 kugeza ubwo barya ibinyamunjonjorerwa. Inzara yisha abantu ku buryo bafata inguri y'insina abantu bakayirya bakumvira ryoshye. Ntabwo abantu bazi inzara yateye. Eliya rero arangije ubutumwa afite, ari bwo butumwa buhabwa itorero ry'abadivantisi umunsi wa karindwi, ari bwo butumwa bureba abantu bose kugira ngo batekereze bimbike, kuko abasigaye dufite ubutumwa dutanga nk'ubwa Eliya w'i Karumeli. Yaravuze ati, ndahiye Uwiteka Imana ihoraho,
yuko nta kime cyangwa imvura bisobanura mwuka wera bizongera kugwa ku isi. Ntabwo itoro rishobora gusukirwa imbaraga ya mwuka wera, kuko ntabwo mwuka wera asukirwa igishushanyo cy'inyamaswa. Mwuka wera ahabwa ubwoko bw'Imana. Niba harimo kwifatanya, ntabwo mwuka wera ashobora kuza. Bavandimwe nshuti zanjye, njya nshima Imana iyo nsanzwe mpagaze aha hantu. Ubu ni ubuhamya mfite niteguye no gukomeza guhagararaho kandi kugeza mpfuye. Asigaye Imana nkayibwira ngo ubinkomerezemo. Eliya, nzabohereza umuhanuzi Eliya. Umunsi w'Uwiteka utaragera ibisobanuye abasigaye n'ubutumwa bagomba kuba batwaye bafite imico nk'iyari iri muri Eliya. Bivuze ko abasigaye bagomba gutanga ubuhamya budakeba kibavuga ngo niba mukomeje kwifatanya n'isi. Mwuka wera mumwibagirwe. Cyakora abantu bazakomeza gusenga bavuga ati mwuka wera tumanukira, ariko mwuka wera ni Imana. Ntabwo mwuka wera ashobora gusukirwa igishushanyo cy'inyamaswa. Kwifatanya kw'itorero na leta ni akaga gakomeye ku rwego abantu batigeze batekerezaho. Uzabisome mu butumwa bwatoranijwe umugabane wa kabiri kuri page 65 ku gika cyo hasi bavuze ngo igishushanyo cy'inyamaswa nicyo kigena ubugingo buhoraho ku bwoko bw'Imana. Ntabwo tugenerwa ubugingo buhoraho n'itegeko ry'icyumweru. Abadivantiste bagenerwa ubugingo buhoraho no igishushanyo cy'inyamaswa. Kubera iki? Itorero ryihuza n'isi. Abana b'Imana bakavuga ati twarekuye, ntitwiteguye kujyanamo namwe. Ahasigaye bakitandukanya n'igishushanyo cy'inyamaswa. Gufata umwanzuro wo kwitandukanya n'igishushanyo cy'inyamaswa nicyo cyonyine gishobora gutuma abantu bahabwa mwuka wera. Naho ibirindi ni ukubyibagirwa. Niba abantu batitandukanyije n'igishushanyo cy'inyamaswa. Ubundi kime kiza byagenze bite? Mu byo biga kiswe secret door cyangwa uta psycho. Ku nimvura ibaho. Ndashaka kukubereka ko nikime nayo ni imvura, ni mwuka wera. Imvura kugira ngo ibeho. Nuko izuba ricana kandi izuba dufite ni Kristo, niwe zuba ryo gukiranuka. Izuba ricana ku byaremwe. Bisobanura twebwe. Byamara gucana ku bantu baryo. Amazi agatangira kuzamuka. Amazi akare igihu igihu kaza cyaba amazi akazamuka yabaye igihu. Igihu kikaboneka. Igihu na amazi yabaye umwuka nubundi. Muzabona mu gitondo izuba rirashe, muzabona utuntu tw'uduhu turi kuzamuka ku byatsi. Mwarabibonye? Bikazamuka byamara kugera hejuru bya bicu bikibumbira hamwe. Byamara kwibumbira hamwe, umuyaga ukaza, bisobanuye mwuka wera. Muzasomeze cyane nanone 37. Muzasoma kwa magufa yategetswe, hategetswe umuyaga ukaza ugahuha. Umuyaga umaze guhuha ku icyo gicu cyamaze gukora icyo bita condensation cyangwa cyamaze kwiyegeranya mu kirere. Icyo gicu nicyo gitangira gushonga, cyashonga kikarekura amazi niko imvura ibaho. Kugira ngo duhabwe mwuka wera acunce mukagere ku bantu, nuko abantu bagomba kurasirwa na zuba ryo gukiranuka ariwe Kristo. Uyu zuba ryo gukiranuka yamara kurasa ku bantu, abantu bakongera bakuzuzwa imbaraga, bakibonamo bakabonekwamo n'amazi ya mwuka wera, maze icyo kime kikongera kikazamuka, maze abantu bagasukirwa imvura y'umuriri igomba kugwa kugeza ubwo abategetsi bo ku isi bareba abantu bakibaza bakavuga ati ese aba bantu ko tutazi aho bigiye, ko nta mashuri ahambaye bizemo. Ubu buhamya buturuka he? Nibyo byavuzwe ku barobyi. Kandi icyo nicyo dutegereje nk'ubwoko bw'Imana, icyo dusaba Imana ngo itwuzuze iyo mbaraga. Bavandimwe nshuti zanjye, mureke dukomeze tugume ku mavi, kuko ijuru rigiye gutanga ubuhamya buzima. Ijuru rigiye kugaragaza abadivantista baribo n'abamaze kurekura amahamya y'abadivantista baribo. Bavandimwe, uwishoboye guma imbere y'Imana usenge cyane kugira ngo imvura itusukirwe. Muvandimwe, abantu bagiye kurimbuka, barimbuke bari mu nsengero, barimbuke bari mu bintu bisa amasengesho kandi bitabafitiye umumaro. Eliya w'Itishubi, niyo mpamvu ubutumwa bwa mbere atanga ni indahiro, ni umuvumo uvuga ngo ntimushobora guharwa mwuka wera igihe mugifatanye mu biganza, nimurekurane n'isi. Eliya amaze kubivuga, umurongo wa kabiri, hanyuma ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riti va hano ugende werekere iburasirazuba, wihishe uruhande rw'akagezi kitwa Kereti ahateganye na Yorodani. Eliya amaze gutanga ubutumwa asabwa kuzingutwe agahunga country living, gutura mu cyaro. Si bibiri? Eliya amaze
amaze kubwiriza umwami akamubwira ibintu uko byifashe yasabwe kuva aho hantu mu mugi kuko umwami ntatura mu cyaro umwami yaratuye mu mugi eri imana yamubwira ati ngaho genda nge kukwereka ujya gutura kukagezi nabuze tubanura abavandimwe iyo haje ingingo yitwa gutura mu cyaro bivuze gutura ahantu hari ubuzima bwibanze ntabwo bivuze gutura ahantu hataba amashanyarazi ibintu abantu barabicuritse bisobanuye gutura ahantu n'igihisira bayafunze ubuzima bwose ushobora kubona amazi yo kunywa umugezi ruhurura umugezi w'igisuma kureka mbabwire isi igomba gukontrola ibintu byose ariko ntiyabona badasuba hagarara kuri nyabarongo kugeza igeze piriyo niyo mpamvu ubutumwa bwa marayika wa mbere uvuga ngo muramye yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko iyaremye amasoko irayarinze kandi itegereje ko ubwoko bw'imana butura hafi y'amasoko bashobora kuzajya bavoma bakibuka urukundo rw'imana amen gutura mu cyaro ubutumwa bwa marayika wa mbere bugomba kuba muri Eliya kuko Eliya yabwiwe ngo haguruka none ugende uje gutura Kereti ugende utura ahantu hazaba hari akagezi ntabwo yamubwiye ngo genda hazaba hari robine bantu b'imana wibona uyavoma uyu munsi ugire ngo ejo uzayavoma kandi abantu benshi bazifuza kuba baravuye mu migi bibananire kuko batigeze babikorera igihe bazaramye inyamaswa ku buzima buzabacangira mu migi hari igihe abantu bazifuza kuba barashyize mu bikorwa inama imana yatanze babishake babibure gutura mu cyaro bisobanuye kujya ahantu hari ubuzima bw'ibanze ubuzima bw'ibanze bisobanuye ko haboneka amazi igisuma ntunatekereza amasoko kuko amasoko yo bamaze kuyacomekaho amatiyo ntiwemere no kuyavoma kuko niho bakura ajya mu migi ubwo rero wikenereye igisuma Eliya arabwirwa ati utanze ubuhamya bukomeye ubwirije abakomeye ubutumwa bugeze mu banyapolitike umaze kugaragaza uwo uriwe none w'igihe kirageze haguruka ugende ujya aho nzagutungira kukagezi kakagezi ni kitwa country living cyangwa gutura mu cyaro numurongo wa kabiri niwo twahita tugeze ku wa gatatu niwo turangije va hano ugende werekeza iburasirazuba wishe uruhande rw'akagezi kitwa Kereti ahateganye na Yorodani murongo wa kane uzajyunywa amazi yako kandi ntegetse ibikona kujya bikugemurirayo ntegetse ibyo uzarya kumuri uzabona ibyo kurya wagezeyo ubura ibyo kurya ku buryo ufite ubwoba bwo kujyaho ngo inzara izakwica abantu benshi kubera kubura mwuka wera bafite ubwoba baravuga ati ubu se nagerayo bikancanga bikaba bibi Eliya ntabwo yavuze ati banze umbwire ko hagezeyo sitoke mbone kujyayo Eliya yarabwiye ati haguruka ugende nzagutungirayo bavandimwe inshuti zanjye abasigaye bahuje neza n'iki gice cya 17 kugira ngo tuze guhurira ku buhamya bwo ku musozi ntabwo ari icyo yahereyeho yahise azamuka Karumeli ahubwo Eliya amaze gutanga ubwo buhamya bwagombaga kugera mu banyapolitike ibi muruzi bahamagarwa imbere y'inzego zikomeye abantu bakajya gutanga ubwo buhamya turaza guhura ku nshuro ya kabiri n'abanyapolitike duhuriye imbere y'itegeko ry'icyumweru kandi aho turaba twambitswe imbaraga amen imwanya nabwo zirahari dufite dukeya ariko turaza guhura turi abakomando ntabyo bazi amen ntabyo bazi uyu mwanya inkoni zirarisha ariko turaza kugeraho bagomba kubona ko n'umwana w'Imana araza kugera ku rwego yambi kuko udapfa kandi ahagaze kuri ubu butaka nkizi gitabo cy'inyandiko zibanze bibere ntabwo bazi umukino barimo niyo mpamvu dukeneye kubaha ubuhamya buzima tukabereka abadivantiste munsi wa karindwi abo turibo tukabereka aho duhagaze ko tutanyeganyezwa n'ibije byose ko tuba duhagaze kuri handitswe ngo amen ndabasomera kuri page inyandiko zibanze igitabo cy'itorero ry'abadivantiste munsi wa karindwi iyo tubwiye abantu country living tukababwira kuva mu migi page ya 52 kuri iki gitabo cy'ubururu iyo tubwiye abantu kujya gutura mu migi kujya gutura mu cyaro bavuye mu migi abantu batangira kuvuga ngo bari guteza umwuka mubi nta mwuka mubi ibi ni iby'abadivantize twizere yewe n'ejo mu gitondo bazahamagara umuyobozi w'itorero ry'abadivantize amaze ngo ibi bintu bahita bavuga ati abo bantu barabisoma ariko bakabyumva nabi
nta n'umwe ugira amatsiko kuba atari koko twumvise ibyo basomye hoya ntago bakeneye kuvuga ngo nibyo basomye hano ufite amatsiko kumubwira ngo uzana icyo gitabo tugisome turebe hoya bavandimwe cyo tuzanye turi mu mazi abira kuko abari bashinzwe kuba aribo badufasha kugira ngo ibintu byacu ibintu by'Imana bimenyekane bamaze kutugurisha dusigaranye Yesu wenyine page 52 mugiye cyakaga igihe cyakabiri mugiye cyakaga twese twarahunze tuva mu miji no mu midugudu ngo twese twagenze gute iri sito ry'abadivantiza ryanditse ibintu ariko giye birantangaza ngo bazahunga dimanche yaje eh sawa mwe muretse tuzareba tuzareba kuntu bazahunga mugiye cyakaga twese twarahunze tuva mu miji no mu midugudu reka mbabaze intambara yateye nibwo abantu bakunga rera abantu bakeneye kugira ubwenge bagatekereza bariya bamaze gukatira indi korosi bamaze kwihuza n'isi bakeneye guhura n'isi bakaba ariyo baganira bakeneye kubaka insengero z'akataraboneka zizatwara miliyari na miliyari ariko uzacunge nta ufite inyota yo gutanga miliyari na miliyari zo kugira ngo dusohore ibitabo byinshi maze ubutumwa bwiza bubwira iswe kandi bukwira kwira muzabicunge mu gihe cy'akaga twese twarahunze tuva mu miji no mu midugudu ariko ababi bakomeza kudukurikira kuko binjiraga mu mazu yabera bitwaje inkota ngaka aho tugiye ngaho ababi binjiraga mu mazu yabera bitwaje iki ubwo se bagiye mu mazu batazi ko abantu basengeraga mu mazu none si umwanya abantu bari gusengera mu mazu nibahigwa ariko badiventiste munsi wa karindwi twabaye iki gitumye duhumye tukaba dushobora kumva isaha duhagazemo ababi binjiraga mu mazu yabera bitwaje inkota bivuze ko abera ntibari bakibarizwa mu nsengero bari basigaye baba mu mazu yabo n'amazu bigera ku rwego bayasohotsemo bajya kuba mu misozi abandi baba mu bigunda hagunda ko abantu baba bamaze gusohoka mu mazu nitya kurya icyumweru ryabasohoye ni icyumweru cyo cyabasohoyemo umva nkomeze nsomye binjiraga mu mazu yabera bitwaje inkota bakuye inkota ngo batwice ngaha wona babwiraga tugiye kwinjira bariya ntibazi ko mukanya gato turagaruka twambaye izindi mbaraga batazi bakuye inkota ngo batwice ariko inkota zabo zicikamo ibice zigwa hasi nk'ibikenyeri bayobozi muracyadukubita bikemera uyu mwanya mwatwica bikemera ariko mushaka mwafata umwanzuro ko mukanya gato no kutwica ntibiraba bishoboka natwe Kristo wacu aribuze kuduhagararira bakuye inkota ngo batwice zigwa hasi nk'ibikenyeri mureke twisabire imbaraga y'Imana nagira ngo mbereke ko baraza gufata imyanzuro biri bukomere ariko abantu b'Imana turi buze guhagararira Imana amen benshi bagomba gupfa utazasomera isomo nk'inkota zaguye asugire ngo ntihari bagomba gupfa mbere ariko turi bugeraho nta n'umuri bupfa icyo gihe twatakambaga amanywa nijoro dusaba gutabarwa maze gutaka kwacu kugera ku Mana izuba ryararashe kandi ukwezi kurahagarara amasoko y'amazi yaretse gutemba haleluya umva gutabara kw'Imana mugume Karumeli mukomeze mugume ku mavi mukomeze musenge twuzuzwe mwuka wera dutange ubuhamya imbere y'abakomeye kugira ngo Imana igaragaze ko ifite abagabo ku isi ifite abagore ku isi ifite abana bitandukanyije n'iby'isaba amen kambabwire shobora gusanga ariwe Imana yatoranyije ushobora guhagarara ku uyu musozi shobora gusanga ari ugomba gutanga ubuhamya budakibakiba ku buryo abantu bose baraza kuvuga ati ku isi hariho abadivantiste munsi wa karindwi ubundi uvuze abadivantiste ngo uvuze abafunga mutwe kandi koko nibyo kuko twe ntitwizerera mu bitekerezo by'uko mbyumva ni handitswe ngo uku rero uko handitswe kuko uwabivuze ati ivuguruza iyo bigeze mu mibereho ni inkota ku ijosi nta kindi umva rero gutabara kw'Imana Eliya nubwo ahagaze ahantu kubona ibiryo bigoye ariko Imana yamushyize ahantu ashobora kubona amazi sibwo mwari muzi yuko bavuga ko umugore n'umugabo batangiye bose bakatangira none batarya abagore mwari muzi ko aribo bapfa nyuma muzi impamvu se bapfa nyuma nuko abagore mu mubiri wabo bafitemo amatemba buzi menshi kurusha y'abagore ay'abagabo hamwe hava amashereka ibindi byose by'amatemba buzi umugore agira bishobora kumuramira agashobora kubaho ubwo rero bisobanuye ko iyo amazi abone kubundi haba hari ubuzima
ahantu hashobora kuboneka amazi wayafata ukayasuka kuri dodi kamera mukarya imboga ahantu hashobora kuboneka amazi wayafata ukayasuka ku runyanya ukazajya usagura urunyanya rw'imbuto kuko kugura imirama ntibizashoboka ntibiri bunashoboke ahantu haboneka amazi nako gahene cyangwa ako gakatangaga ifumbire yo gushyiraho aho wabona ayo kuhira Eliya amaze gutanga ubutumwa ku banyapolitike ku mwami wari uyoboye politike akamubwira ko ibintu byo kwihuza atari byo yakurikije igikorwa cy'icya kabiri kwerekeza ku kagezi country living kujya gutura mu cyaro atura hashobora kubona ubuzima bw'ibanze abantu benshi barabicuritse ngo mu Rwanda nta cyaro kihaba harya mu Rwanda nta bisuma bihaba nta rwose ino kujya mu kujya mu mahanga imana bifite minyungu imwe yonyine nokubwiriza ubutumwa bwiza mu mahanga ariko ari gutekereza kugiye kwihisha uri guhunga nta gushaka gukora umurimo w'Imana kandi umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi ntubasa kugenda gute awo mucyaro ushobora kuhatera igiti kikamera cyangwa ugatereka ibihuri nyuma y'urugo hirya yaho byamara kumera ukazagikura mu rukuri rwo gucana bazahagarara ku mashyamba yabo ariko igihuru cyawe nawe aho ngaho ukurure n'igiti nuhatera cya gereveria gereveria igihe zikiboneka izakura igira amashami nigira amashami uzagikuraho rimwe urihembeze igishyimbo kimwe uzakure uwo mushogoro numara kubona uwo mushogoro igishyimbo kizera ukuramo wa muhembeze ubucane cya giti kiri kugira irindi shami gutura mu cyaro aho mu cyaro tugomba kureka ubunenganenzi ntujye kujyanayo ubusirimu bwo mu mujyi ugatangira ugafata isuka ukigisha gukora reka mbabwire mu murimo Imana yatanze mu itangiriro ntabwo harimo gukora mu biro no gukora kuri kompyuta ntabwo mu murimo Imana yatanze yigize itangamo ngo mugende mujye gucuruza ariko yaramubwiye ngo ugende uhingire ingobyi ariko ibyo bintu ntibinabatera ubwoba umeza uwitwa ushobora byose umuri mu butumwa bwa Mariko wa mbere ngo murami yaremye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko ni nawe waremye ibimera arategeka ku giti cy'umwumbati ukajya kugitera uvuga ngo ngiye gutera umwumbati kutarajya gutera ikintuso utegereje kuzayisanga yaremye imyumbati ku munsi wa kane n'uwa gatatu n'uwa gatatu iravuga ngo ubutaka buzana ibimera iyo yategetse yaremye ijuru n'isi n'ibirimo byose izategeka kuri wa mwumbati hazeho imyumbati maze ameza ngaye nashira ugende ukureho umwumbati mu buryo n'umuryango mushinga Imana amen amen ubutumwa bwa marayika wa mbere buraremereye kuko bureba ba Eliya bo muri iki gihe batwaye ubutumwa bwa marayika wa gatatu nuko wategetse ngo ubutaka bumezeho ibyatsi hamezeho n'imigozi y'ibijumba amen iyo migozi yitera ucagagure ugende urambike hari ubitabibona ari ibintu utazi ejo userukureho ibijumba gaburira umuryango ubutumwa bwa Mariko wa mbere burakaze bantu b'Imana mureke tuve mu bunenganenzi umva ko nakomeza kandika mwumve gutabarwa kwacu niho nshaka gusoreza iki gice cya mbere gutabara kw'Imana bakuye ibice ngo batwice amazi zicikamo ibice zikubita hasi inkota zabo zicikamo ibice zigwa hasi nk'ibikenyeri icyo gihe twatakaga amanywa nijoro uri gusenga kangahe uri gutaka ryawe Eliya yaranzwe no gutakira Imana abasigaye bazarangwa no gutakira Imana abakurambere ba Mose baranzwe no gutakira Imana imibereho y'intwaro uzabona mu Baheburayo igice cya 11 imibereho yabo yarangwaga n'amasengesho icyo gihe twatakambaga amanywa nijoro dusaba gutabarwa maze gutaka kwacu kugera ku Mana Imana igiye gusubiza byagenze gute izuba ryararashe kandi ukwezi kurahagarara haleluya ibintu byose bihagararaho byari bigeze izuba riracana wari uzi ko no mu gutabara kw'Imana Imana itabara ikongera igakoresha ibyaremwe byayo izuba rirarasa umva ukuntu bikomeza
izuba ryarashe kandi kwezi kurahagarara amasoko y'amazi yaretse gutemba ibaze kujya kubona ukabona nyabarongo stop yafunze nayo nana imana ukazabatuye hafi akagezi abireye bavuga ati byahagaze burya turatabawe we haleluya ariko gutabarwa kuri bugufi amasoko y'amazi yaretse gutemba ibicu byijimye byari gukoma byarabuditse birakubitana ariko harakanya gato kagaragara mu bwiza budasanzwe haleluya muri ko humvikanye ijwi ry'Imana rimeze nk'amazi menshi ayisuma maze tigisisi n'ijuru ijuru rirakinguka rirongera ririkinga maze riba umuvurungano imisozi inyeganyega nk'urubingo ruhuhwa n'umuyaga maze ijugunya ibitare binini hirya no hino inyanja birakikwa n'itogota kiyaga cyacu gitangira kubira aho abantu b'Imana bari bihisha mu bigunda babona ibintu bitangiye guhinduka babona tangira kugira ibyiringiro ko bazobavuganye muvane mu cyoti yanjye uyu mwanya birarura ariko hirya biri buze kuryo uyu mwanya birarura ariko hirya y'ubuhamya bwacu biri buze gutangaza benshi dufite gutabara kw'Imana amen aya magambo yagezeho harije mbikurura nkabishyira mu mutwe nkabireba byabaye we sabe Imana kuzampagaze mu mwanya kwiri abari batubujije kunywa amazi bagiye kubona abo ibintu birabahindukanye kambabwire kujya kubona ukabona nyabarongo ntikiri kumanuka kujya kubona ukabona ikiyaga cya kivu kiri kubira nk'inkono mwabonye inkono imwe yamaze gufata umuriro biri kubira umwana w'Imana wese ahari hose ibyo bintu azaba ari kubyumva arimo kubirebesha amaso ye ngo ibicu birahubangana ngo ndetse ngo imisozi iratigita bimera nk'aho iri guhuhwa ari urubingo ruri guhuhwa n'umuyaga gutabara kw'Imana guteye ubwoba umuntu w'Imana umashe ujye mbere ntusubire inyuma komeza ugume ku mavi komeza usenge uyisabe kukuzuza mwuka wera kuko niwe soko y'imbaraga zo gutanga ubuhamya buzima yo ngo bumvise ijwi ry'Imana la ijwi ry'Imana ngo rirabatangariza umunsi n'isaha byo gutabarwa bw'ubwoko bw'Imana yavuga ati kuri iyi saha rero mwe muri maso ndaba mpageze haleluya isaha yo gutabarwa iri bugufi bavandimwe indirimbo 350 iravuga ngo mugenzi komera Yesu ari hafi twamutegereje igihe kirekire tugiye kwitahira iwacu turirimbe ko dutsinze ufite ubwoba we nasubireyo utinya guhagarara muri iyi nzira nasubira inyuma abamaze gufata Yesu bavuga ati turi bukomeze turakomeza tujye mbere abiteguye gutanga ubuhamya buzima turakomeza tujye mbere abiteguye gutandukana n'ibyacu byose ku bwa Kristo turakomeza tujye mbere ntabwo babuhari kuko Kristo yamaze kuva mu gituro amen Eliya yabaye kukagezi arahatungirwa kugira kugutabarwa kwe kandi n'izindi nzira zikurikiye hirya y'akagezi Imana yiteguye guca nyinshi cyane ubwoko bw'Imana bukarukoka amen ndashaka igice cya mbere kugisoreza ku isomo rimwe gutabarwa ku bwoko bw'Imana kuri bugufi byakozwe mu gice cya 12 ntabwo ari twe twa mbere tuzaba dutabawe n'Imana abategetsi babyumva bakomeye babyumva woroheje abyumva abanyamadini babyumve ntabwo ari twe twa mbere tuzaba duhagaze mu ruhande rw'Imana ikadutabara Petero byamubayeho Herode ashaka kwica Petero marayika aramukiza haleluya natwe ibi bihinduka ibyacu iyo tubyizeye nuko muri icyo gihe umwami Herode afatira abo mu itorero bamwe kubagirira nabi afatira abo mu itorero bamwe kugenda gute kujya atabafashe bose itorero buri gihe abari imigabane ibiri abahigwa n'abadahigwa hari abemera kwisanisha n'isi ngo bagire amahoro hakaba n'abandi bahagarara bakavuga ati twe turahagarara gucanditswe haba abahigwa rero n'abadahigwa yicisha Yakobo inkota urupfu rurimo ntiruhari urupfu ruradutegereje rurahari rwose yicisha Yakobo inkota mwene se wa Yohana abonye ko anejeje abayuda ariyongeza afata na Petero
Hari ibintu bibaho abantu bakagira ngo ni impanuka. Abonye kwa nejeje abayuda. Ari yongeza afata nande. Petero. Yarazi ko biciyemo. Umva ko Imana rerirenze ibitekerezo yabo. Icyo gihari mu minsi y'imitsima idasembuwe. Amaze kumufata ashyira mu nzu y'imbo, amushyira mu nzu y'imbohe. Amuha abasirikare 16 kumurinda. Petero w'umurobyi. Mugabo wamaga. Mugabo wabaga mu mazi wicara mu muvure. Bamuha abasirikare bangahe. Ari Petero nawe abasirikare hakomeye nde. Ariko subira mutsubirebe. Umuntu bahaye abantu 16 arumwe. Murumva umuntu w'Imana kuntu aremereye. 16 mwabonye kuntu bisukaga ku gakecuru katanagira imbaraga bakaza baje ari benshi. Sawa. Imana buri gihe igitabara ubwoko bwayo. Babimenye, babe babizi, nubwo twahura n'ibibazo. Hari ugutabara mu maboko y'Imana. Umva kuntu byagenze. Nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe. Ariko abitoro bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Ngabitoro bagira umwete wo kugenda gute? None siko twabonye imigabane ibiri abasengaga buri abitoro bari kuvugwa naba. Reka twumve hano hepfo. Herode arari mu musohore, baba yari mu musohore. Iryo joro Petero yari asinziriye. Hagati y'abasirikari babiri aboheshejwe n'iminyururu ibiri. Bya abarinzi nabo bari bari ku rugi barinda inzu y'imbohe. Nuko marayika w'umwami Imana ahagararaho umucyo waka mu nzu. Marayika koma Petero mu mbavu aramukangura ati byuka byuka n'ingoga. Iminyururu imuva ku maboko yawe. Amena. Ntabwo iminyururu izaduherana. Ntabwo inkoni zishobora guherana ubwoko bw'Imana. Ntabwo urupfu ruzaduherana. Ahubwo hari gutabarwa. Si twe ba mbere hari n'abandi byabayeho. Iki gitekerezo nako iyi nkuru ya Petero ntabwo ari igitekerezo, ni inkuru y'ibyabaye. Iyo mbigezeho ndongera nkatekereza ubwoko bw'Imana muri kasho zicuza umwijima aho bizaba bimeze nabi. Ariko ijuru rigategeka rikavuga ati inkuru we nimumuveho muri kuri ubwoko bw'Imana. Nkuko ubwoko bw'Imana bwavuye muri Egiputa niko buzava mu isi. Umva hano. Amukoma mu byuka n'ingoga. Iminyururu imuva ku maboko iragwa. Murongo wa 8 marayika aramubwira ati kenyera ukwete inkweto zawe. Abigenza atyo arongera aramubwira ati wifuke kumwitero wawe unkurikire. Arasohoka aramukurikira ariko ntiyamenye ibyo marayika koze ko hari ibyo ukuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Petero avuga ati buriya ndi kubirota disi mutinda ryo arota. Bavandimwe, ufite ubwoba bwo guhamya Yesu kuko utinyagereza? Hoya, humura. Hari benshi bazirokotse kandi niyo wayigwamo. Ku gituro cyawe marayika araza akahagarara ati uyu ni umwana w'Imana, akashyiramo ikimenyetso. Turi muri Jiya twareba turirimba ngo nimfa bazampande mu iteraniro ry'abajiya. None tukaririmba insoresha igice kivuga ngo imva yanjye bazayishyiraho ikimenyetso cy'abajiya. Hoya, si icyo nyene ndashaka ko bazashyiraho ikimenyetso cy'Imana, bavuge ngo harimo umuntu w'Imana. Bavandimwe, kiteze umusaraba. Petero uri mu nzu y'imbohe utazi uko biri bugende, ibintu byabacanze. Petero agira ngo ari kubirotera avuga ati ye, imishene zivuyeho, ingere zirafungutse, turasohotse turagiye. Petero asohokera aho ngaho bari kumwe. Umva ukuntu byagenze. Murongo wa 10 banyuze ku barinzi ba mbere n'uko ba kabiri bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icyuma rijya mu murwa. Rurabikingurira ubwarwo, barasohoka banyura inzira imwe. Uwo mwanya marayika musigaho ari hanze ya gereza. Reba ruriya rugirira porutayi iri kuri gereza. Abarinzi barahagaze bafite imbunda bafunze rose, ariko na ziriya gereza ntizishobora gufungirana umuntu w'Imana. Zirifungura. Petero arasohoka, marayika amugejeje aho. Mba ndi kubireba we, ngumva mfite ayo matsiko. Ubwoko bw'Imana birahari. Hamugejeje marayika aramusiga. Petero rero yagomba gukomeza urugendo rwe. Ariko Mana. Uyu mwanya iterabwoba riri mu isi nirivuga ngo abazaba basenga tuzabafunga, abazakora ibi tuzabakorera ibi, ntibamenye ko hari Imana igifungura abafunzwe.
ntabyo bazi ariko namwe turabasabira abantu b'Imana tuba tubasengera kugira ngo nabimana izaba murikire kandi uburyo bumwe bashobora kumurikirwa nuko naba nageze mu yonzi y'imbohe bakamenya ko harimo umuntu w'Imana yo munwa 11 Petero agaruye mutima aribwira ati none wamenye igikuri yuko umwami Imana yatumye marayika wayo ikankura mu maboko ya Herode ikanyiza iby'ubwoko bw'abayuda bwatekerezaga byose ndabimenye ko ari Imana ihankuye menye ko ari Imana ihankuye we aragenda mu 12 akibitekereza ntyo asohora kwa Maria nyina wa Yohana wahimbwe Mariko aho abantu benshi bari bateraniye basenga bari gusenga ngo bari hehe abitorero bagize uruhare mu gusabira Petero ntabwo ari babandi bari basigaye Yerusalemu ahubwo bari basigaye bateranira mu rugo rw'umuntu nimwumva bene so hari bibayeho bakabahimbira ibihuha bagatangira kuvuga ntuzakomere ngo dore ubwaka dore ubuyobe ntuzi ibiri kuba ahubwo vuga ngo abitorero bagira umwete wo gupfukama no gusabira abo bantu dukeneye amasengesho kurusa andi magambo Chumina katatu Petro akomanga ku rugi rw'irembo umuja witwa Rode ajya kubyumva amenye ijwi rya Petero ibineza neza bimubuza gukingura nuko yirukanka asubira mu nzu ababwira yuko Petero ahagaze ku irembo baramusubiza bati urasaze ariko akomeza guhamya ko ariko ko batahubwo ni marayika we ariko Petero akomeza gukomanga bakinguye basanga ariwe koko barumirwa araba mama arabasobanurira uko umwami Imana yamukuye mu nzu y'imbohe arababwira ati mubitekerereze Yakobo na bene data bandi arasohoka ajya handi Imana ihabwe icyubahiro dufite gutabarwa kandi ku mu biganza by'Imana cyangwa by'Imana iravuga ngo ninde uzabagirira nabi ni mugihe cyaka ry'ibyiza Na leta irabizi ko ntawe twibye. Na leta irabizi ko ntawe twatutse. Na leta irabizi ko ntawe twasuzuguye. Na leta ibizi neza ko duhagaze kuri bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi. Bityo rero twiteguye no guhagarara paka tubikiriye. Ariko natwe dufite uzaturengera. Imana idufashe. Twuze mu mwuka wayo. Itugire ba Eliya bazima bo guhamya ukuri nk'uko kuri. Buri ntambwe yose tuyitere tuvuganye na Kristo nicyo basabira. Nanjye nisabira muri isaha mu izina rya Yesu. Amen. Amen. We get sing. Tugushimye, turagushimye Mana yacu. Amen. Tugushimye turi imbere yawe kuri Mana isohoza ibyo yavuze. Amen. Nta wundi dusigaranye mwisuretse wowe. Kwijugunya mu maboko yawe ngo dukorere icyo wifuza kudukorera. Amen. Dufite ubutabazi kuri wowe bityo ibyo bituma rubwoba. Amen. Dufite umufasha witwa Mwuka Wera ibyo bituma duhagarara dushikana. Amen. Turacyasabira imiryango yacu n'abacu n'abaturanyi bataramenye iby'inzi rifunganye. Ntabwo igishushanyo cy'inyamaswa kizasukirwa imvura y'itumba. Kuba abantu basabwa gufata imyanzuro yo kwitandukanya n'isi. Aho niho duhagaze. Aho niho dushaka guhamiriza. Aho niho turi uyu munsi wa none. Turagusabye gutwoze mwuka wera. Amen. Uduhe ubwenge buri mutima ukoreho kugira ngo ducike ku cyaha n'igishobora kudutera ubwoba cyose. Amen. Ubwoba butuma abantu bafata imyanzuro ipfuye. Tumara ubwoba. Amen. Isobanuye ngo udukureme icyaha kuko ari cyo gitera ubwoba. Turacyari imbere yawe twuzuye mwuka wera. Kandi ugenderere imitima ntudusige. Ntuturekere mu mwijima ahubwo dushyire mu mucyo witangaza. Tubisabye Imana y'amahoro. Mu izina rya Yesu. Amen. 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 Isezerano ryayo yaturutse mu ijuru duh'umugisha turifuza umugisha uvuye iwawe mu ijuru nyamuneka uvuye